narimvuze ko niba hari ikintu umuntu urwaye iyi ndwara ya bulimia akeneye no kwiga akamaro ko kubaho wenyine. Akamaro ko kubaho wenyine kubera ko iyo urwaye bulimia akenshi biterwa nuko wumva uri wenyine. Iyo wumva uri wenyine ugashaka ikintu kikuzuza bikagusunikira ku kuryagagura. Umuntu rero urwaye bulimia cyangwa se ufite ikibazo cyo kumva ari wenyine agomba kumenya akamaro ko kubaho wenyine. Hari igitabo nigeze kubabwira cya Brian Bucks yise Walks Alone, kugenda wenyine, Going Solo. Ni igitabo kigerageza gusobanura akamaro ko kubaho wenyine, ko kugenda wenyine. Ushobora kubaho wenyine ku bw'amahitamo yawe. Ibyo ngibyo nta nubwo bihangayikishije rwose. Ubundi hari ukuba alone, hari no kuba lonely. Kuba lonely no kuba alone ni ibintu bibiri bitandukanye. Kimwe ni ku bushake bwawe, ikindi si ku bushake bwawe. Hari ukubaho wenyine ku bw'amahitamo yawe. Uwize kubaho udafite ibintu n'abantu ukunda, bya bindi bisobanuye byose mu buzima bwawe. Uri munini kuruta buri kimwe. Iyo uri wenyine ku bw'amahitamo y'abandi, uba umeze nk'umuntu watereranywe. Ariko iyo uri kubaho wenyine ku bw'amahitamo yawe, uba warasobanukiye icyo kubaho ari cyo, icyo kwibohora ari cyo. Niyo mpamvu ku muntu wiyumva wenyine ku bwo gutereranwa aba akwiye kumenya akamaro ko kubaho wenyine. Buda bigeze kumubaza ngo ese niki cyiza hagati yo kugendana n'abandi cyangwa kugenda wenyine. Arabasubiza ati byaba byiza kugenda wenyine kuruta kugendana n'injiji, kuruta kugendana n'abantu babi, kuruta kugendana n'abaswa, kuruta kugendana n'abagome. Ari hame rivuga ko iyo ushaka gukora urugendo rugufi kandi rwihuse ugenda wenyine. Waba ushaka gukora urugendo rurerure ukajyana n'abandi. Gusa ikintu gifite agaciro muri byose ni ukumenya ngo ninde mugendana. Duhora dushishikazwa no gukorera hamwe. Ariko se buri gihe niko gukorera hamwe ari byiza cyangwa biterwa n'abo muri gukorana? Igisubizo cyaba biterwa n'abo muri gukorana. Hari igihe gukorana n'abandi byangiza kurusha uko byakubaka, ahanini bitewe wenda n'aba ari bo. Niyo mpamvu rimwe na rimwe rero kugenda wenyine bishobora kuba byiza kurusha kujyana n'abaswa, kurusha kujyana n'abantu babi. Hari n'irindi hame rivuga ko waje wenyine uzanagenda wenyine. Impamvu waje wenyine nuko buri kimwe cyose ubibwira ko ufite uko iminsi ishira kigenda kigusiga gahoro gahoro kugeza igihe kizagusiga burundu. Twarabibonye, nta kintu cyawe na kimwe utunze. Inzu witwa ko waguze ntabwo ari yawe, ahubwo wishyuye igiciro cyo kuyikodesha kugeza igihe uzapfira. Mu myaka ijana iri imbere izaba iri mu maboko atari ayawe. Mu myaka ijana iri imbere nta muntu umwe uriho uzaba ugihumeka umwuka w'abazima. Buri kimwe cyose utunze kizaba kiri mu maboko utazi. Impamvu waje wenyine rero nuko buri kimwe cyose ubibwira ko ufite uko iminsi ishira kigenda kigusiga. Hera ku mubiri wawe, umubiri wawe witaho mu bishoboka byose, ukawugurira imyenda y'ibiciro, ukawogoshesha neza, ukawusiga neza, ukawutaka ushobojwe kose. Ariko iyo urupfuruje umubiri uragutamaza ukagusiga, ntabwo ujyana nawe rwose. Imitungo yawe, amazu, ibibanza, ubucuruzi, imodoka, amafaranga n'ibindi byose utunze, igihe kinini cy'ubuzima bwawe ukimara ukusanya iby'isi urundarunda. Ariko ku iherezo ry'ubuzima bwawe ku isi, iyo urupfu rukugezeho bya bindi wakusanyije byose birasigara, ukagenda wenyine nta na kimwe kijyana nawe. Inshuti zawe, umuryango wawe, umufasha wawe, abana bawe, ababyeyi bawe, abavandimwe bawe n'abandi bantu babiba hafi, ni abantu twizera cyane kubera ko baduhora iruhande, natwe tukabahora iruhande. Baradufasha mu buzima bwa buri munsi, natwe tukabafasha. Kenshi tubaberaho, ibyo dukora byinshi tuba duharanira kubanezeza. Ariko iyo urupfu ruje baragusiga ukagenda wenyine. Icyo bakora gusa ni ugutegura neza ikiriyo cyawe, bakitanga bishoboka, bakarira, bakaboroga, bakababara bya nyabyo. Bamara kugushyingura bagaterekaho indabyo, bakikomereza ubuzima bwabo nk'aho nta cyabaye. Urapfa, ubuzima bugakomeza nk'aho nta cyabaye. Ikintu cyonyine gishobora kuba kijyana nawe nko kubizera ibyo bakamana bavuga ko ari imirimo wakoreye mu isi, muri make ibigwi byawe nibyo biguherekeza.
bikajyana na roho yawe rero. Niyo mpamvu bavuga rero ngo waje wenyine muri buzima bw'ibifatika uzanagenda wenyine. Buri kimwe cyose wageraho mu isi burya uburi mu nyungu ariko y'igihe gitoye. Ntacyo wazanye nta n'icyo uzasubira nayo. Nta kintu tunze rwose. N'uwo mwana ntabwo ari uwawe. Waramutijwe kugeza igihe azaba atakiri mu maboko yawe. N'umufasha si uwawe. Mwasezeranye muri kumwe kugeza igihe azaba atakiri mu maboko yawe. Ya niyo mpamvu rero ari byiza no kwiga kubaho wenyine. Kwiga kubaho udafite abantu n'ibintu ukunda ni ibintu byiza kubera ko umunsi umwe urabasiga cyangwa se bakagusiga. Ni byiza kubaho udafite abantu n'ibintu ukunda umunsi umwe ushobora kubibura rwose. Niyo mpamvu banavuga ko niba utabaho muri kumwe uri kumwe n'umuntu utari uwa nyawe. Kubera ko umuntu wa nyawe akubakamo ubushobozi bwo gukomeza kubaho no mu gihe adahari. Niba udashobora kubaho udatunze ibinibi, ibyo bintu ntubitunze ahubwo nibyo bigutunze. Niba utabaho bidahari ntabwo bitunze nibyo bigutunze. Uri umucakara wabyo ntabwo uri umwami wabyo. Ikintu cyose udashobora kubaho udafite uba uri umucakara wacyo. Icyo kintu ntabwo gitunze ahubwo nicyo kigutunze. Niyo mpamvu rero ugomba kwiga no kubaho wenyine. Kwiga no kwishima wenyine. Ntabwo ari ikibazo kubaho wenyine ahubwo bishobora kuba ikibazo kubana n'abantu batari abanyabo. Niyo mpamvu rero ari byiza no kwiga kubaho wenyine. Ukiga kubaho wishimye wenyine kubera ko ibitugaragiye byose isaha iyo ari yo yose bishobora kudusiga. Buri wese aruzuye ku giti cye. Niyo mpamvu no kubaho wenyine bishoboka rwose kandi bikagira n'umumaro nk'uko inyandiko zibigaragaza. Iyo uhisemo kubaho wenyine ikibaye cyose gihera kuri wowe. Niba habaye icyiza urakishimira nkawe nyirizina. Niba habaye ikibi kikakubabaza nkawe nyirizina. Nta muntu ugerekaho amakosa cyangwa urwitwazo. Hari abantu bahora bitwaza abandi yewe runaka niwe wakoze ibi niwe wakoze ibi reka da. Ikibazo ni wowe. Ntabwo uzi ubwira uburimo kubaho wenyine. Niba habaye ikibi kikakubabaza ni wowe. Niba hari amakosa abaye ni wowe. Urayishinja nkawe. Inzitwazo zose zivaho kubera kuzi neza ko ibiba byose ubigiramo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nta kintu kikubaho utashyigizemo uruhare ku rugero rwa 50%. Na kiriya utekereza ko utigeze ugiramo uruhare uwakigizemo uruhare ku rugero rwa 50%. Tugiye kubisesengura wabyumva neza. Buri kintu cyose n'ukubajije izina n'uguteresa uba wabigizemo uruhare. Uko wambaye, uko wisize, uko witwaye uba wabigizemo uruhare 50%. Iyo rero ubaho wenyine icyo ukoze cyose kiba ari wowe. Niba ari ikibi ni wowe, niba ari cyiza ni wowe. Ibi bituma ubaho ubuzima bwuzuye butagira inzitwazo. Iyo utsinzwe aba ari wowe utsinzwe. Niyo utsinze nuko uribohora. Iyo uhisemo buno buzima rwose uba ufite ubwisanzure busesuye. Nta kintu na kimwe gishobora kukugira umucakara kubera ko buri kimwe cyose kiba ari wowe. Iyo ubaho wenyine umenya igihe cyo gufata ukamenya n'igihe cyo kurekura. Ntabwo uri imbata y'icyo ari cyo cyose. Iyo igihe cyo kurekura kigeze urarekura n'igihe cyo gufata cyagera ugafata. Kimwe mu bimenyetso bizakubwira ko uri umunyembaraga ni uko uzaba unashobora kubaho wenyine. Kandi ukabasha kwishima baba bahari cyangwa badahari. Byaba bihari cyangwa bidahari. Ntukeneye ikintu icyo ari cyose ngo kize kikuzuze. Kubera ko uruzuye wowe ku giti cyawe. Muri ubu buzima rero hari igihe uba ukeneye kugenda wenyine. Iyo ugenda wenyine umenya icyo ushoboye. Iyo uri wenyine urisobanukirwa umenya imbaraga zawe. Usobanukirwa inshuti zawe za nyazo. Niba ushaka kureba inshuti mbi ziri mu buzima bwawe uzihugireho. Izo nshuti zizahunga. Wiga byinshi wenyine kurusha uko ubyigira mu bakugaragiye rwose. Iyo utari wenyine uravuga cyane kurusha uko wumva. Ariko iyo uri wenyine urumva cyane ukanitegereza cyane kurusha uko uvuga. Menya uwo uriwe iyo uri wenyine. Urisobanukirwa iyo uri wenyine. Kubaho wenyine rero ntabwo bisobanuye ko wanze abandi bantu. Ahubwo bisobanura guha agaciro kisumbuyeho ubuzima bwawe. Ku ruhande rumwe ntabwo byoroha kubaho wenyine cyane ko twamenyereye yuko ibyishimo byacu bituruka ku bandi. Twakuze turerwa mu buryo bugaragaza ko tugomba kudipendinga ku bandi bantu. Ugomba kubaho hari abandi bantu wishingikirijeho. Niko twakuze. Niyo mpamvu kugira ngo ubeho wenyine bikugora. Niyo mpamvu urwara bulimia urwara agahinda gakabije kubera ko kubaho wenyine ntabwo wabishobora. Ugomba kubyiga rero kubera ko biba bikenewe. Ugomba kubaho wenyine rwose.
biragorana rero ku ruhande rumwe mu kubitangira ariko iyo wamaze kubishyikira nta kintu kiryoha nka byo kugenda wenyine ntabwo byoroha kubaho wenyine ntabwo byoroha ariko niba hari ibintu bigukuza vuba vuba bigukuza imburagi bikakubaka vuba vuba no kwiga kubaho wenyine nta kintu kimwe wishingikirijeho rumwe mu rugendo rukomeye ushobora gukora ni urugendo ukora wenyine ariko none n'ubwo rugendo rukugira umunyembaraga ni rwo rugendo rwubaka imyitwarire mu buryo bukomeye niba hari intambara igorana kuyirwana ni intambara rwana wenyine ariko niba hari intambara ikubaka mu buryo bukomeye ni intambara rwana wenyine iyo uhisemo kubaho wenyine rugahitamo kugenda wenyine ikintu busabwa no kuba umunyakuri ku buzima bwawe ukirinda kujijisha urugendo rukomeye rwo rukugeza ahantu heza imisozi ihanamye niyituma ureba imirambi myiza ari umara igihe wisunga abantu buri gihe ukumva wuzuye ari uko muri kumwe ntiwabaho badahari ariko wareba intambwe utera ugasanga n'ubundi ntayo wareba iterambere ugeraho ugasanga ntaryo abo bantu muhorana aho kukubaka ugasanga nibo bagusenya kigere rero ubukwiye kwitekerezaho ukeneye gutangira urugendo rwa wenyine iyo utangira urugendo rwa wenyine rero ugeza ku rwego ugaragaza icyo ushoboye kandi iyo werekanye icyo ushoboye wenyine abantu beza kandi b'inyirakamaro batangira kuza mu buzima bwawe impamvu ujyana n'abandi ariko ntugire ikintu ugeraho uba uri kujyana n'abantu batari abanyawe impamvu ubura abantu runaka ugahomba ibintu runaka ukababara ukageraho urwaye indwara zo mu mutwe agahinda gakabije ukigunga ukiheba nuko ntabwo uzi ubugeni buri mu kubaho wenyine bakubwira ko byaba byiza kugenda wenyine kurusha kugendana n'abantu babi kurusha kugendana n'abaswa mbere y'uko ubona abo mufatanya abanyabo rero bisaba kubanza gutangira urugendo wenyine ukabanza ukagaragaza icyo ushoboye iyo werekanye icyo ushoboye abantu beza kandi b'ingirakamaro batangira kuza mu buzima bwawe ntunamenye ukuntu bigenze ibintu bitabyikora ako rero ni akamaro ko kubaho wenyine ku muntu urwaye indwara zishamikiye kuba yigunze yumva yihebye ugomba no kwiga ubwira uburi mu kubaho wenyine burimiya ni indwara yo mu mutwe ni indwara yo mu mutwe irangwa no kuba uyirwaye aho urashaka kurya kandi atitaye ku byo akunda cyangwa adakunda aba ameze nk'umuntu muri we ufite ikintu ari kubura akumva ashaka ikintu kimwuzuza aba ameze nk'umuntu uri empty aba ameze nk'umuntu uri vide muri we agashaka ikintu cyamwuzuza babyita rero bulimia cyangwa se bulimi akenshi ku muntu umaze igihe ahuye n'ibibazo bikomeye cyane mu buzima urugero nko gupfusha kubura umuntu warusobanuye byose mu buzima bwawe cyangwa se guhomba bikabije guhomba business risobanuye byose mu buzima bwawe cyangwa kwirukanwa ku kazi cyangwa kukabura kugatakaza akazi kare gasobanuye byose mu buzima bwawe cyangwa gukora divorce ugatandukana n'umuntu warusobanuye byose mu buzima bwawe kwa kundi wumva uri wenyine kubura ikintu cyangwa umuntu warusobanuye byose mu buzima bwawe gutakaza amahirwe yarasobanuye byose mu buzima bwawe bihita bituma umuntu yumva ari wenyine akagira ikintu kimeze nko kwiyanga bigaherekeza wenda n'indwara y'agahinda gakabije icyo gihe rero agera ku rwego yumva ari vide muri we akumva ari empty akumva ntabwo yuzuye akumva hari ikintu abura afite nk'umwobo muri we noneho mu buryo bw'imitekerereze kubera ko ari kumva ko afite nk'umwobo muri we ahita agira crise yitwa bulimia iyo crise rero imusunikira ku kuryagagura kugira ngo yuzuze igifu iyo urwaye iri ndwara urangwa cyane no gushaka kumiragura ibiribwa byinshi mu buryo bw'akavuyo nta kintu na kimwe witayeho kandi ukaba wabimiragura vuba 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 aba yumva ashaka kwiyuzuza gusa kwa kundi uba wumva hari ikintu ubura mu buzima ukumva uri wenyine hanyuma ukumva ikintu cyonyine cyabasha kukuzuza ni ibyo kurya kumiragura ibyo kurya cyane iyi myitwarire ikunda nyine kugera ku bantu bahuye n'ikintu gikomeye cyane ubonye bitangiye kukubaho nyuma yo gupfusha nyuma yo guhura n'ingorane zikomeye mu buzima menya ko wagize iyo crise yitwa bulimia igaherekezwa no kutigirira icyizere
kumva watereranywe kumva uri wenyine ya akaba ari kimwe mu byo wazirikana kuri bulimia akenshi umuntu urwaye indwara cyangwa se umuntu wagize iki kibazo hari n'uburyo akunze kubikora yihisha kubera kurumva ubonye umuntu uri kumiragura ibyo kurya abantu bashobora no kumuseka cyangwa se bakamutekereza ukundi kuntu abikora rero rwihishwa ashobora kwihisha agashaka kubaho wenyine akiyanga ashobora kwigunga iyi ndwara ikaba ikunze kurwabaga n'abagore akenshi za muri cyagiye nyine umuntu ahuye n'ibibazo runaka urupfu kubura akazi kubura ikintu nyine cyari gisobanuye byose mu buzima bwawe nyuma y'ibihe bikomeye harimo n'abantu bakunze kugira ubwoba bwinshi bwo kunanuka cyangwa se kubyibuha yananuka cyane bikamutera ubwoba yabyibuha cyane bikamutera ubwoba nawe ashobora guhura n'iki kibazo cya bulimia ya igihe rero ubonye nk'umuntu wawe ari kuryagagura cyane mu buryo budasanzwe muri ubu buryo bwa bulimia navugaga cyangwa se ukabona inshuti yawe ukabibona ku muvandimwe ukabibona ku mwana wawe ubukwiye kumwegereza abahanga mu by'imitekerereze bakamuganiriza kubera ko ni ibintu bishobora gukizwa n'ibiganiro ariko iyo bibaye ngombwa hari n'imiti wenda ishobora kwifashishwa kubera ko aba yumva ari wenyine agashaka ikintu cyamwuzuza ikintu cyose cyakubasa gishobora guhita cyuririra aho ngaho akenshi ni umuntu waraniye kwiga ubugeni buri mu kubaho wenyine kurya ni byiza kubaho udafite n'ibintu ukunda cyangwa se ibintu bisobanuye byose mu buzima bwawe kubera ko hari igihe gishobora kugera ukabibura